mirongo icyenda ku ijana y'abaturage ba Goma barifuza ko M23 yifata umuti kandi M23 iri tayari izabatabara izagarura amahoro n'umutekano ku bantu bose n'ibyabo nta kindi kindi turwanira ngo ubutegetsi muri hehe za Kinshasa n'ibikina twe turarwanira kubaho dutekane tugire uburenganzira bwacu nk'abandi bakongomani muremure ni muri uhe rurimi iyo karuba mushaki ni muri uhe rurimi yego abana bacu rero aho hantu barahavukiye bazi bazi twira twose bazi ubwihisho bwose bushoboka uriya umuntu uvuye South Africa uvuye Tanzania uvuye aho hantu se yahabatsimbura gute yego uwo Murundi yahabatsimbura gute ntabwo bishoboka ndabashimiye bakunzi b'umuco wacu TV mwe mwese mudahwema kubana natwe umunsi ku munsi ku makuru atandukanye ndetse n'ibiganiro byiganjemo ubusesenguzi ku ntambara iri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni intambara umutwe wa M23 ufite abasirikare b'iyisi intare za sarambwe barimo barwana kugira ngo babohore igihugu cyabo iwabo aho bavukijwe ubu ngubu urugamba rurashyushye ndetse uko amakuru ahagaze nuko intare za M23 arizo ziyoboye urugamba kuko ziri gutsinda ibihugu birenga bitanu ibihugu bitanu byiyongeraho abacancuro ndetse n'imitwe itandukanye y'inyeshyamba ya Wazalendo irimo kubafasha mu guhangana na M23 ariko amakuru akaba ari kwemeza ko M23 ikomeje kurwana no kwikagararaho ndetse no kurinda abaturage kinyamwuga nk'uko ikunda kubitangaza mu matangazo yabo twageze amahirwe rero uyu munsi kano kanya turi kumwe n'umuvugizi wa M23 mu bya politike wungirije Oscar Barinda muraho neza Oscar muraho neza tubahaye ikaze ku muco wacu TV murakoze cyane uyu munsi turi ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa mbere 2024 hiriwe havugwa ko hari intambara yakurikiye ejo n'ejo bundi yari ikomeye hafi mu nkengero za Sake ndetse mwanagezemo insinzi mugafata umusozi wa muremure ndetse n'izindi pozisiyo z'ingenzi ziri hafi ya Sake ubu rugamba rumumeze gute uyu munsi ubukano kanya urugamba ruracyakomeye urabona twebwe nka M23 turi abakongomani yego yemewe nta n'uwo tubisaba twaratashye turi iwacu yego niba ureba iyo misozi yose nk'uko uyivuze ni mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda yego ni basogokuru bayise mbere yuko abo bandi bose biyita ngo ni rwo ba gakondo atari bo bayise bitari mu rurimi rwabo yego ni mu rurimi rwacu rero nicyo gituma twemeza ko aho hantu ari iwacu ni kuri gakondo yacu kandi tugomba kuhasubira yego izo ngabo zose z'ibyo bihugu wavuze birenga bitanu ndetse hiyongereyeho n'ibindi bihugu tutabara bifite ingabo zabo muri MONUSCO yego niko MONUSCO nubwo itajya ku rugamba imbere ariko itanga ubumenyi itanga ubutasi ibyo nakwita intelligence yego rero irimo abasirikare b'ibihugu birenga 50 hafi ijana yego urumva ibyo byose rero ni abantu baduteranira bagashaka kutuvutsa uburenganzira bwacu kuri iyo gakondo yacu yego uko wabivuze rero yego intambara iri hafi ya Sake Sake mu by'ukuri iragoswe imihanda yose iyigeraho uziharuriya muhanda uva Sake ujya za Kirorize ukomeza ari ujya Gicanga na Mweso yego uwo tugezeho ahitwa Ikimoka niho twadufungiye ugafata uriya wo hagati ariwo uzamuka ujya ku Mushaki na za Matanda na Bihare na Rubaya ikakomeza ikazagera kuri Masisi Territoire yego ubu nawe turi hafi ya Sake nko mu bitaro 3-4 akaba noneho uwa gatatu ari uca Kiroce ukomeza Minova ujya ni Bukavu
muri Kivu y'Amajyepfo. Yego. Naba bana barawukabakaba kabisa barawufunze batashatse kugwinjira ntabwo bahanyuka. Nuko ngo nibo bafite ubugenzuzi bw'uwo muhanda ijana ku ijana. Ijana ku ijana. Yego. Yego nuko bihagaze. Urakoze cyane ku makuru duhaye yuko rugamba rumeze uyu munsi. Reka mbere yuko dukomeza kutuganira ku zindi ngingo zitandukanye, reka banze nkusabe kwibwira abadukurikiye ndetse unatubwireho gatoya nka background cyangwa amateka yawe muri Muventura, kugira ngo kuko nibwo ugitangira inshingano usimbuye Canisius Munyarugerero twari tumenyereye n'abantu bari bamenyereye. Rero ni byiza ko ubabwiraho gatoya ku mateka yawe n'ubupatriote bwawe muri Muventura. Muventura nifitemo uburambe. Yego. Ndakeka twaratangiye 2004 mwaka w'ibihumbi bibiri na kane yitwa Sinerbi. Yego. Urumva tukavaho tukajya muri SNDP. Yego. SNDP yararwanye nayo yari igeze hafi gufata umujyi wa Goma muri 2008. Amateka yayo barayazi. Barayazi yuko itandukanye n'ubu ngubu. Rero yego, nuko ubuyobozi bw'icyo gihe bwo bwahitaga bwemera imishyikirano. Yego. Tukagenda tukajya mu mishyikirano. Iyo mishyikirano ya 2009 nari nyirimo, aho twari dufite guhuza perezida wa Nigeria Bukayo Obasanjo n'uwa Tanzania late Benjamin Mkapa. Yego. Nibo bayoboraga iyo mishyikirano barabahuza icyo gihe. Rero twasinye imishyikirano ya SNDP ya 2023 ukwezi kwa gatatu 2009. Ari naryo ivuka rya Muventura. Urebye anaryo ivuka rya Muventura kaje hashyizweho komisiyo ngenzuzi yo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa byayo byayo masezerano. Turagenda tukabijyamo, hari urwego rw'igihugu, komisiyo rw'igihugu na komite international mpuzamahanga y'abo bagabo bombi nabo babaga barimo abo bahuza bombi. Yego. Turagerageza nabo baragerageza dufatanyije twese, ariko ubuyobozi bwa Congo bukananirana bugatsimbarara bukanga gushyira mu bikorwa ibyo basinye. Nuko niho habayeho rero muri 2012 ukwezi kwa gatanu havuka M23. Yego. Havuka M23 ya mbere. M23 ya mbere yo yafashe n'umujyi wa Goma. Yego. Urabizi twaragiye tumaramo ibyumweru bibiri. Tugeze aho tugiriye inama n'abakuru b'ibihugu byo mu karere. Yego. Perezida wanyu yemeye imishyikirano. Ureke uwo mujyi nta nicyo muwushakamo, muze muganire, arita yemeye ko ari bukemure ibibazo byanyu byose. Nuko twaragiye nubwo mu mishyirano y'i Kampala nayo nari ndimo. Yego. Kuko ari perezida Museveni niwe wari umuhuza noneho. Tuyijyamo tuyimaramo umwaka umwe n'igice. Yego. Ariko nyuma yaho uko turi kuganira nabo, nabo bagaca inyuma bakajya gushaka izindi ngabo zo kuturwanya. Yego. Ariyo iriya FIB yaje yinjira no muri MONUSCO. MONUSCO nayo ihindura ntuza yayo ibika byayo zajya mu gika cya karindwi aricyo cyo kurasana. Igihe bohereje ingabo n'ubundi za South Africa, Tanzania na Malawi, n'ubundi nibo bari baje. N'ubundi ni Sadeke yaje icyo gihe, niyo yaje n'uyu munsi. Yego. Ariko icyo gihe ntabwo baje ari Sadeke, baje ari Force Brigade FIB. Yego. Bakora muri MONUSCO. Icyo gihe twaravuze tuti baje ariwe bambaye idarapo mpuzamahanga, ntabwo twarwana nabo. Urumva icyo gihe turemera tuyivamo, tuba muri Congo tujya i Buganda.
yego. turavuga tuti noneho ndavuga ko ari twebwe ikibazo cy'amahoro muri Congo, reka tubaha kandi twe tuvemo turebe niba ayo mahoro bari buyatunganye, wenda bakaza dutumaho baza kuvuga bati murebe murebe noneho babitunganyije busubira iwanyu. Yego. Taiwan bene gihugu turabizi muze mu Taiwan, turategereza mu mahanga, turategereza rekada, ahubwo noneho ha handi twari turi ahubwo kugira ngo yuko twavuyemo hari hari imitwe yitwaje intwaro y'umucyamba hari yari munsi y'icumi. Yego. Yari mike cyane ko turi hanze tukajya kumva ngo yabaye 20 yabaye 50 yabaye 100 ubu hakaba hari imitwe yitwaje intwaro irenga 250. Yego. Rero ntabwo ari twe kibazo noneho kuri amahoro ya Congo, kandi ntabwo twaguma ishyanga aho dufite n'impunzi n'ababyeyi bacu n'ibice nabo bari ishyanga, reka dusubire ku y'amasezerano yuko nahubwo hari amasezerano yasinywe Nairobi aho niyo SADC yari temoin, yego, yari umugabo ku masezerano yego ku bantu bakwiye kudufasha kuyashyira mu bikorwa. Ni ukuvuga ikibazo amahanga yose arakizi n'abo ba SADC barakizi ikibazo cyacu, yego, ariko ntiwamenya isi y'ubungubu kuko abenshi babivuga. Isi y'ubungubu yarahindutse, ni isi y'abantu barya ruswa, yego, urumva, abashaka inyungu zitumvikana ntabwo ku giti cyabo, ukabona ya SADC noneho yiyongerera agarutse iri gushaka iri kurwana natwe noneho uyu munsi wa none, yego, ushaka kutubuza uburenganzira bwacu ku mateka mato navuga no ku burambe bwanjye muri struggle yaba ari arindaje. Murakoze cyane ku mateka muduhaye ndetse n'amateka arambuye, na niko navuga kuko mutubwiye kuva ishingwa ryayo mutangira guharanira uburenganzira bwanyu mu gihugu cyanyu mwari mukomeje kwamburwa, ariko ubu kano kanya hari ibitero biri gukoreshwa umujinya bikaraswa mu bice mugenzuramo, ndetse ejo bundi hapfuye abantu batari bakeya mu bice bya Mweso uyu munsi amakuru mu gitondo, ndetse na mukanya numvise ko harashwe ibisasu i Mushaki ndetse na Karuba nanone biri gusenyera abaturage, nubwo usibye mu gitondo nubwo uyu munsi ntarumvise umubare waba bahitanwe nabyo, ariko byangirije imitungo y'abaturage. Ibi bisasu n'ibibombe murakora iki kugira ngo bikomeze bijye kure yaho muri cyangwa se mubicecekeshe nk'uko bimukunda kubivuga? Bo, icyo nakubwira kuri icyo nuko intambara nta nubwo ari twe twayitangije, yego, twari dufite intumwa zacu zari zaragiye Kinshasa kuvugana n'ubuyobozi ibintu ibiganiro bigenda neza, bamaze kumvikana ukuntu tuvanga ingabo n'izindi za Tshisekedi, akaba brigade imwe muri capitale kumurinda, akaba indi igaruka muri Eastern Congo kugira ngo igarure umutekano. Ugiye tukiri muri ibyo leta niho yatangiye kuturasa, n'ubundi yohereza ibyo bisasu ibyohereza aho abana bacu bake bari muri Sabyinyo, yego, batarakora igikorwa na gito twebwe tuzi ko tugiye gukorana na leta. Rero muri iki gihe cyose muri iyi ntambara yose nibo badutera, yego, akadutera tukirwanaho, wenda ha mwana kwa kundi nyine umwana ushaka kujya iwabo aba afite uraje n'imbaraga udashobora kwiyumvisha tukirukana tukabatsimbura aho hantu tukabaka n'ibikoresho byinshi ku nibo ba supplier bacu ba mbere mu bikoresho, yego, iyo rero tumaze kubatsinda ku rugamba baragenga ndavuga bivugaga n'umujinya mwinshi noneho agatangira kurasagura ibisasu binini n'amabombe bakoresheje imbunda nini za BM, bagakoresha indege, bagakoresha za drone, yego, ariko noneho ko abana baba bafashe kava bihishe bikagwa mu baturage
bigasinzira abaturage bikabica bikangiriza imitungo yabo nibyo n'ubu munsi nibyo n'ubu munsi bagikora kuko bivuze mwese yego barabikoze mu cyumweru gishize bica abaturage benshi cyane no gusenya amazu yabo n'uyu munsi bari kubikora rero muri iriya misozi yose iri hejuru ya za Sake muri Karuba Mushati za Muremure hose za Nemero aho hose bari kurasayo yego hari amakuru ko kugira mufate za hose za Nenero za Muremure n'andi umwanzi yahababariye cyane by'umwihariko waturutse mu Burundi ndetse no muri n'abasadeke yego byaba ari ukuri mwarababaje koko ni ukuri ni ukuri nuko yego nkubwira iyo ubonye bari kuri reactinga gutyo yego buriya nuko baba bahuye nduvuye gusenya nuruva gusenya nkuko bivugwa yego nuruva gusenya rero icyo nakubwira nkuko nakubwiye Muremure ni muri uhe rurimi iyo Karuba Mushaki ni muri uhe rurimi yego abana bacu rero aho hantu barahavukiye bazi bazitwira twose bazi ubwihisho bwose bushoboka uriya umuntu uvuye South Africa uvuye Tanzania uvuye he aho hantu se yahabatsimbura gute yego uwo Murundi yahabatsimbura gute ntabwo bishoboka abana babirwanaho nk'uko nakubwiye ntawe bajya bajya gutera reka mbikuze n'ikibazo n'ubundi abantu bakomeza kutubaza aho batangira ibitekerezo muri komantere bati buri gihe mutubwira ko Muventura yafashe Muventura yishe abanzi bayo ati se Muventura izo mbaraga zikura hehe ongera ubidukomorezeho ibintu unabyagureho usobanurira abantu imbaraga ya Muventura mufite uyu munsi muri kuzikura he zituma mudatsindwa bo icyo nakubwira ni uko bariya abasore bamaze igihe muri iyi struggle yego ni ba freedom fighters nta kindi kindi turwanira ngo ubutegetsi muri hehe bakinjira se n'ibiki twe turarwanira kubaho urumva turarwanira gusubira iwacu dutekane tugire uburenganzira bwacu nk'abandi bakongomani kuko nakubwiye harusha uburenganzira ariko nitwe twanahise ayo mazina yose rero naho ngaho dukura imbaraga ariko n'umugabo wadusikanye abana barawuzi barahuzi barakoze tiriningi y'ibanze bakora muri za refresha buri gihe cyose iyo habaye agahenge refresha bakomeza bati ibikoresho dufite umusupplier wizewe ariwe leta yego ariwe n'ingabo ze za FARDC ibikoresho byose bagiye kugura ejo bundi minisitiri wa defense buriya Jean Pierre Bemba yasimburitse amahanga ari kujya guhaha ibikoresho ariko iyo tumubonye mu binyamakuru no muri za Twitter n'ibiki tukavuga tuti naduhahire biraza bitugereho yego habonye ko iyo bavuye kubigura bagakora za parade zabo muri Kinshasa bagakanga abasivile n'ibiki byose barangiza indege zikabazana zikabageza ino zikagera kuri front ya bikoresho uko twakabibonaga muri za televiziyo ngizo za Kinshasa bakabituzanira yego bakabituzanira yuko bo cya mbere nta mpamvu impamvu nicyo kintu cya mbere tubarusha yego impamvu yo kurwana y'uru rugamba icyo kintu tubarusha urumva na determination yego abandi banyu uyu munsi bari kubatega iminsi ngo drone zirabaza ko ziraza kubamara bo izo drone koko baraziguze ni kimwe muri ibyo bikoresho nakubwiraga nyine ni drone zigendera hejuru cyane kandi zakozwe n'ubundi bunararibonye ariko natwe hariyo twahanuye ariko rero twahanuye ndakeka barabonye amashusho twarabyerekanye twarabitangaje yego izindi nazo tuzazishakira umuti ariko uko ngo nakubwiye abana bafite ukuntu bafata kava bafite strategi zabo zo kugira ngo izo ndege zitabahumiza
Hari amakuru ari kuvugwa akwirakwira cyangwa asirikira ku mbuga nkoranyambaga ko Tshisekedi yaba yahamagaye perezida wa Angola usanzwe ari umuhuza muri ibibazo byo mu karere by'umwihariko ari umuhuza wa Afurika yunze ubumwe, ko akaba yasabye perezida wa Angola ko ngo yavugana namwe mukareba uburyo mworoshya urugamba. Ayo makuru yaba ari ukuri? Bo, aya makuru ntabwo ntayo turabona. Ariko uko bisanzwe abakuru b'ibihugu baravugana bavugana ntawabibabuza, ariko turabona ntacyo nakubwira, ntayo turabona. Tshisekedi aramutse asabye ibiganiro, mwamusaba iki kuri aba bantu bari kwicwa n'abamurwanirira? Tshisekedi ubundi hari amasezerano twasinye yego n'ubuyobozi bwamubanjirije. Kuvuge habayeho n'igihe cyayo cyararenze, yego, ubwo twakongera tukicara tugashyiraho izindi grievances, yego, iyindi kaye de sharge, noneho tukazavugana. Ariko twebwe ntabwo twangira ibiganiro. Ni ukuvuga ko mwayavugurura rero amasezerano mwagiranye? Kayavugurura cyane, yego. Mu mujyi wa Goma uyu munsi hiriwe imyigaragambyo ikaze y'abamotari, aho abamotari ndetse n'abandi baturage bari kwigaragambiriza ingamba ziri bari gufatirwa na leta, by'umwihariko zo kubabuza gukora amasaha yose. Bisa nk'aho bashyizwe nko muri mu bihe bidasanzwe, ariko abaturage bati ibyo ngibyo biratubangamiye nta nubwo tubishaka, ndetse bakagaragaza ko bafite inyota yo kubona Mventura, ko biteguye ko bayikomera amashyi bakayakira. Ubwo busabe niyo mvugo y'abaturage b'umujyi wa Goma kubagaragaza ukwishimira no kwifuza Mventura, murabivuga ku iki, murabasubiza iki? Abo baturage yego babwira tuti icyo bavuga icyo turwanira nicyo turwanira. Twarwaniye no kuva kera ubuyobozi bubi, nubwo ari twe byabanje kugira ingaruka tukava mu gihugu tugahunga, yego, ariko twari tuzi ko kera na kera nabo ibyo bintu bizoea. Rero ubwo nabo batangiye kubibona bityo ni ikintu cyiza cyane. Yego, ayo makuru twari tuyafite kuko 90% y'abaturage ba Goma barifuza ko Mventura yifata umuti. Barabyifuza pe, ayo makuru turayafite, tujye tuvugana nabo. Ati mwaje, uzi ko muri Goma umuntu agutungira agatoki gusa cyangwa atanga amadolari 20 akashobora kuba bakwica bakurangiza amadolari 20. Tekereza, sinzi niba mbuze umugabo w'umuherwe wo muri Goma witwa Ngezayo, yego, umuhungu we baraje baramwica ku manywa y'ihangu agiye gusiga umwana ku ishuri saa tatu, kandi ari umuntu ukomeye w'umuherwe. Baguriye interahamwe nizo ziyobora hariya, yego, FDLR niyobora hariya. FDLR itagushaka muri uriya mujyi ntabwo wahaba, yego. Rero iyo politike yabo mbi niyo bashyize mu bayobozi ba Congo bayimira bunguri, urumva, niyo bari gushyira mu bikorwa. Abaturage rero bose barabibonye, bamerewe nabi, barashaka ubutabazi kabisa, bakeneye ubutabazi, yego, kandi Mventura iri tayari, izabatabara, izagarura amahoro n'umutekano ku bantu bose n'ibyabo, ku bakunzi bandi bose n'ibyabo, yego. Bitegure rero ku isaha n'isaha ubwo Mventura yasesekara mu mujyi wa Goma kabisa, ntabwo bizabura yuko icyifuzo cy'abaturage icyo tuzakora. Reka dusoreze ikiganiro cyacu tugiranye muri uyu mugoroba kuri Sadeke yaje ikihuza n'interahamwe ndetse na FDLR, kuko bibiri indi minsi barwanye, ntabwo barwanye namwe, ntabwo bari bafatanyije n'izi interahamwe, ntabwo bari bafatanyije n'iramitwe itandukanye yose yibumbiye mu kiswa wa Zalendo.
noneho hiyongereyeho n'u Burundi ni imbaraga nyinshi zitandukanye. Murabivuga ko iki kuba Sadeke iri kwivanga n'abajenosideri abo muri FDLR? Ibyo bintu twese byaradutangaje mu mpera z'umwaka ushize kugeza mu kwezi kwa mu gice cya mbere cy'ukwezi kwa cumi na kabiri twari tuzi ko Sadeke yabivuyemo itakije. Yego. Yumva ko byaje guhinduka rero bakaza bazi ko baje gufatanya na n'inkozi z'ibibi abantu bakoze jenoside y'abatutsi mu kindi gihugu igihugu gituranye bakaza bakifatanya nabo na bariya ba ruvumwa. Ibyo bintu byaradutangaje twese. Noneho bakaza bakifatanya nabo barundi abarundi bo ziriya ngengabitekerezo bashobora kuba bazifite. Yego. Ariko ibi bya Sadeke byaradutangaje cyane. Ariko wa mugani ikibi nta munsi ikibi kizatsinda icyiza. Yego. Buriya nabo biyambitse icyo cyaha baracyambaye reka tubitege iminsi ariko ndabona bitazababera byiza pe. Yego. Mu mvugo ya perezida wa Tanzania Madamu Samia Suluhu ubwo yaganiraga bwa mbere amureyase iri gushaka uko yakemura ibibazo mufitanye n'ubutegetsi bwa Kinshasa, Tanzania yanze kohereza ingabo ivuga ko itaza mu bibazo ahubwo mu bibazo by'abavandimwe ivuga ko itakohereza ingabo ariko yemera gutanga ubundi bufasha. Ariko bigeze muri Sadeke itanze ubufasha ndetse yanivugiye ko aherutse gutangaza ko ari ugutabara abavandimwe kandi mu by'ukuri namwe muri abakongomani namwe muri abavandimwe babo. Urabivuga ko iki kuri iyi mvugo ya Tanzania ndetse no kuza gutanga umusanzu kwa Tanzania mu kurwanya mwebwe ndetse ingabo za Tanzania zigeze muri Igoma zitangarije ko zije kubarimbura zije kubatsinda burundu ndetse bazana zikazanakenera ko bazitungira urutoki ku wundi mwanzu uzabuhari? Ibyo bintu byaradutangaje nibyo nari maze kubwira kugira imvugo ebyiri gutyo. Yego. Bigaragare ko mu buyobozi bwa Tanzania hari izo ntuzi ebyiri mbere hari bamwe batabishaka hakaba n'abandi noneho basukuma kugira ngo icyo kintu kigerweho. Ndakeka mu myaka yashize hari n'igihe ubwo buyobozi bigeze kuvuga n'amagambo atari meza no ku bindi bihugu bashaka ngo imishyikirano y'abagizi ba nabi na za guverinoma n'ibiki byose bishobora kuba ari izo iryo shami riyoba rikaba rero ryatuma noneho rikanayobya n'abandi bakaba baza guhura n'ibibazo mu gihugu cyacu. Reka dusoreze ku ijambo ry'ihumure waha ubwo turabivuga mu bice bibiri. Uraza kugira ijambo genera abaturage bari mu impunzi z'abanyekongo mu Rwanda bari mu buhungiro mu bice bitandukanye by'isi kuko inkambi ziri cyane by'umwihariko mu Rwanda muri Uganda ndetse n'ahandi muri South Africa ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye ndetse n'ijambo waza kugenera umuturage uri mu bice biri kuberamo intambara ariko mudakontorora wifuza kuza kubana namwe cyangwa kuyoborwa namwe? Icyo navuga ni ukubabwira ko M23 yahagurutse yego igamije kugarura uburenganzira bw'abavuga ururimi rw'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko hamwe n'abandi bakongomani bose bagafatanya noneho bakubaka igihugu cyabo cyatsemutse kikundi kimwe cyari igihugu cy'igihangange cyari gikwiye no guseruka neza no muri Afurika yose kikiha agaciro ariko kubera ubuyobozi bubi cyakomeje kujya gisubira inyuma. Yego. Abo bavandimwe bacu rero izo mpunzi tubabwire ikibazo cyabo turakizi ni nabo turwanira n'abari hafi aha ngaha tujya tubasura kenshi gashoboka tujya tubasura izo mpunzi zo mu Rwanda nge ndazizi nazigiyemo nazigezemo zo mu Buganda nazigezemo mfite abavandimwe bandi bari no mu za Kenya
aya mu nkambi ya Kenya abari mu mahanga za Canada za hehe za Australia tuvugana nabo nibahumure barema gatima M23 irahari kandi inchingano zayo n'umugambi ni bya bindi yego umugambi ni wa wundi ni wo kugarura amahoro n'umutekano ku bantu bose tukagaruka twese tugafatanya tukubaka igihugu cyacu cya Kongo. Umuturage uri mu bice biri kuganamo intambara wifuza kuzagera mu bice mu ventre controller cyangwa se kuzakontrolwa na mu ventre wa uramubwira iki? Kuri abo baturage bari mu gihugu bo turanabakumbuye cyane yego turabakumbuye cyane tuzakaga barimo nabo hari abadepite benshi abakuwe mu byabo benshi n'imitwe yitwaje intwaro yego zalendo kugira ngo ni abantu babi cyane n'amabandi gusa bahereza intwaro yego akabaho yambura abaturage abaho yambura abaturage bakava mu byabo bakajya mu nkambi hagati y'igihugu yebye nk'umujyi wa Goma uko twawusize ubu ngubu abaturage bose bavuye mu giturage baje kuba mu mujyi wa Goma ubu intambi nk'iza kera nka za Mugunga zaragarutse abantu bakajya muri shitingi yego igihugu cyabo none umva ibyo ngibyo leta iba iri kubakorera ubu hashize imyaka ibiri hari ikintu cyitwa etat de siege yego etat de siege ni ukuvuga provinsi ya Kivu y'Amajyaruguru iyoborwa n'umusirikare yego n'abandi bayobozi bose ni abasirikare urumva kandi akenshi aba ari abasirikare baturutse iyo za Bandundu za Ekwateriyo hirya za Bakongo batazi n'ibibazo byaho ngaho by'abaturage baho bakaza kenshi baje kwisahurira gusa babambura bohereza iwabo na biriya bavuga ngo abamotari be gukora n'ibiki byose n'ibiki biriya ni ukuvuga baba akaruswa ujyanye amafaranga runaka ujyanye ugiye kuba ku mafaranga we baramwemerera agakora murumva rero turabizi kandi natwe gahunda ni ukujya kubabohora gahunda ni ukugenda kugarura amahoro n'umutekano. Tubashimire ku kiganiro cyiza muduhaye ndetse no ku butumwa bwiza mugeneye abaturage yaba bari mu nkambi ndetse n'abari mu bice bindi bibakibangamiwe n'ibyo murwanda murwanya yego ndetse by'umwihariko nongere nibutsa abo twari kumwe ku Umuco wa TV abakunzi bacu ko twari kumwe n'umuvugizi wa M23 wungirije Barinda Oscar akaba atangiye inshingano ze nshya asimbuye Canisius Munyarugerero bari bamenyereye. Tubifurije gukomeza kugira ibihe byiza ndetse n'imirimo myiza mwatangiye. Murakoze. Tunabashimira ko mwemeye kuganira natwe ndetse twizeye ko n'ubutaha nitubakenera tuzababona mukabwira abadukurikira bari hirya no hino ku isi uko ibintu bihagaze n'intambara murimo ihagaze. Yego murakoze kabisa turahari nimuzajya mudushaka tuzajya tuboneka. Yego mwakoze cyane mugire umugoroba mwiza ndetse n'ibihe byiza murakoze. Murakoze cyane yego.